urabona njye nshobora kubura baraniga nko muri kaminuza. Kaminuza yi uri kubona nasa nk'umuntu yiga muri kaminuza ngaho kubera impamvu runaka. No. nashere yabagira Inshuti yanjye ni ikayi guys, niba muzi ngo ndagatumbwe kabazi. Dufite inshuti Oya, iwacu bamubita iwacu. ayafitagaho mu bita Manuel. Data ni buri Manuel bakababonye tuberanye unyandikira inbox tubigaza ukaba ufite nyashi cyangwa uri inzobe ewa 18 baratwaraje niko njya numva. Kubona mweze mureze mw'iminsi yago nabitumbwe bikiriho ubusa gusoza karaseta. Maso nibwirimo kuza. Maso nibwiri nibwiri kuza ndabasabye mu kire comment itangire mu mare nigaga no mu majyaruguru. Bro ngiraga mu majyaruguru mu biki turi ibijanire. It's okay nabo Manuel bahawe ika. Reka mbashimire kandi mbahe ikaze mwebwe mwese bakunzi bacu mukurikiranye Urubibi TV. Muri aka kanya tubahaye ikaze hano kuri televiziyo yacu. Nkuko rero twagiye tubibemerera mu minsi yashize ko mu biruhuko tuzajya dusura abanyeshuri abandi tukabatumira. Uyu munsi dufite abashyitsi nkuko muri kubibona kuri kamera zacu. Ni abanyeshuri tugiye kuganira muri aka kanya twatumiye kugira ngo bagire byinshi batuganiriza ku mibereho y'umunyeshuri uri muri vacances. Ntabwo dutinda rero, reka abatumirwa bacu batangire batwibwira. Murakoze, ndagira ngo abantu bari kwibona kuri kamera uri kumwe nanjye. Amazina yanjye banyita Regis ariko bakunda kunyita John B, niyo mazina nkoresha ku mbuga nkoranyambaga yose ariho yose. Murakoze. Regis, tuguhaye ikaze kuri Rubibi TV. Nanjye Rubibi TV nabwisanzemo nahisanze rwose. Urakoze. Dufite kandi mushiki wacu nawe turi kumwe hano kuri kamera za Urubibi TV. Reka nawe atwibwire. Hi, nitwa Kurusumu, izina ridakunzwe kuboneka ahantu henshi, ni naryo nkoresha ku mbuga zanjye zose. Follow, comment and share. Okay, mwababonye barasobanutse. Na abanyeshuri bari muri vacances rero bagiye gutangira batuganiza ku bintu byinshi. Ni urubyiruko, na abasore, ni inkumi, na abanyeshuri. Hari amakuru menshi bagiye kuba baduha batuganiriza. Reka turarikira abantu bose gukurikirana iki kiganiro. Reka duhere kuri Regis. Regis, uri umunyeshuri ubundi wiga mu bakangahe, wiga ibiki, bimeze biti? Urabona njye nshobora kubura baraniga nko muri kaminuza. Kaminuza yi uri kubona nasa nk'umuntu yiga muri kaminuza. ngaho yitubwire yihe? IPRC Huye. Okay, IPRC Huye. Mu yihe which level and which option? Ya gatatu. Urabona nk'iye nka building construction. Uri umwubatsi, uri umufundi? Yego. Aya ntabwo ari abafundi, aba engineer. Abafundi buri bugiye muri babandi baterura bya bintu bita nyarakara. Engineer Regis. Engineer John B. Okay. Kana ko kaba ari ingenzi. Okay, turi kumwe na Engineer Regis. Reka twumve. Okay, urakoze cyane. Hanyuma reka uyu nawe atwibwire. Yatwibwiye ahubwo agiye kutubwira yiga ibiki. Reka tubwire wowe wiga ibiki? Ngiye ntabwo ndi kwiga uko soje ejo bundi, ntabwo ngiye niyemera ngo nuko gusoza karaseta. Come on guys. Usoje mu biki rero? Ngababwira abantu usoje mu biki? Ngiye nsoje level 5, nigaga no mu majyaruguru. Bro ngiye mu majyaruguru. Mu biki? Turi ibijumba. Twiga ngiye niga ICT, abantu bazi sodi, murabizi kuno tuba turi abahanga. Simubizi? Software. Uratubwira niyo wakoze. Ariko sibi nibiki. Akantu ka sodi karaseta software. Guys, ndum software. Niba ubipinze uzama akazi ngiye mwereke. Mu kanya uratubwira na software waba warakoze, urabitubwira neza. Ndashaka kumva software yakoze. Guys, aka kanya nibanga nihishiye. Ngiye ndi hafi n'Abanyarwanda. Bwira Abanyarwanda software wakoze. Bavuze ko yiga software. Nta kuntu waba wiga
software none niba wavuze ko warangije ya nibwo nirangiza nanjye ndakiga sinavuze ko ndi engineering nshatse mwibuke kaminuza yavuze mubyibuke turaza kumubaza turakubaza guys ndaza kubabaza IPS ariko wabeshye vuga software genzi ko bizi iki guys hamwe nize software ndabyemera na software nimeye nakora reka mbabarize no muntu wavuze ngo yize ngo harya ni masonary ni igifundi ni igiki navuze ngiye nigeze mvuga masonary wavuze iki building construction building aha guys abantu tuzi ibintu bijyanye na TV reka mbabaze mubaze building construction itandukanye na masonary wibuke ko nje nize urumva njewe nize muri secondaire habaho building construction no ubu ngubu manza wumve no muri kaminuza yabagamo building construction none ubu ngubu abapeti bari kuzamuka ubu bari kwiga icyo bita masonary ahubwo wowe guys uyu nguyu mwitode mwumve abantu twize TVET tuyize ese koko masonary nibwo iri kuza cya building construction nibwo iri kuza niba twe turifashisha n'imbuga nkoranyambaga turafite tuzifashe ngiye kwa maso nibwo irimo kuza maso nibwo iri kuza ndabasabye mu kere comment itangiriye mu marevo hano hasi yo mu secondaire mu marevo guys abantu tuzi masonary neza abanyarwanda ko bari kutureba abapeti ni bari muri vacances batubwiye nta muntu wize masonary ngo azatubwire building construction nibwo iri kuza ubu ngubu muri comment baraje baratubwira ibyo muri kuvuga baratubwira okay ubwo isomo ubwo yiga mutangiye muri izo mu mutoking ikintu ndimo ndibaza ababwira isomo yiga cyane ko ntago ari umuntu wo muri software ni gute aza muri building construction kandi nibyo ndi kuvuga yiga agriculture arimo arababeshya guys akantu ka software reka mbabwire guys mugende mushake amakuru ahagije mumenye twibwe ku kigo twigagaho hari amatrade atatu accounting masonary na software mumbore mumbwirire uno muhungu amenye ibintu ari kuvuga umuntu wa kaminuza igifite amatama angana gutya mwamumbwiye atari yahombana harimo no gusesereza maze babyita kwiga reba iri toto guys ndakeka muri kwibona ntabwo mba muri hostel sheri ubahe abantu tuba muri ghetto ndabasuhuje mumbwirire inzara iba muri reka tubaze abanyarwanda bari kudukurikira niba wibera ghetto wiga kaminuza uva school bitayira ubucomeka akagaza ushyiraho ashyiraho iki akubita akagaza ateka agafirite hari agakubitaho akanyama ese agafaranga ko guhaha ibyo bintu byose urimo uvuga buriya kava hehe tutanitaye agafaranga kava tutitaye ku bya buruse oya hari n'ukuntu umuntu aba yifitiye bizinesi yasize mu cyaro ubuse niba nifitiye aka bizinesi njye nasize mu cyaro yitubwire iyo bizinesi oya sinakubwiye ko niga building construction njye none ubwo ubundi school wenda suppose ndi hano badusanze hano ku ishuri reka nsuppose mfite abantu b'abanyeshuri banjye twiganye bakubiswe batari nkanjye byamwe ndagenda nkapatana nkabati iyo ngiyo nkagaruka mu kazi kanjye banspending amafaranga okay guys mureke mbaze umuvasti wacu yego none se Regis John B ya filime turayizi twese mwumve ahantu urwego rw'ubufana rigeze ibyo nawe tubigarukaho guys reka tukubaze tubwire ko twe tuzi ko igihembwe aba ari igihembwe aba ari periode ari iki mwebwe muri kaminuza mubyita ngo iki muri kaminuza dusoza igihembwe urumva igihembwe bacyita ngo iki muri kaminuza aya n'ubundi ni igihembwe guys igihembwe se mu cyongereza bacyita ngo iki ni term okay guys mukomeza munota tutuntu mutunote bose hari icyo ndi kwibeshya ahubwo umva muze kubyibuka abantu twiga kaminuza we wambwiye ko ari gukirangiza secondaire ahubwo gira imana ugire gukibone utsindira akaburuse nubwo wambeshye ngo izo software wiza agriculture urebe izino guys murebe izino nagro veti hariya batubarize abanyarwanda bari kutureba tubarize niba Butare
muri nta gorofeti ariko ndaza kukubariza guys Okay, ndakubariza reka tuve ku gatebe k'ishuri cyangwa mu buzima bw'amasomo twinjire mu buzima busanzwe. Ndi kumwe na Regisi, ndi kumwe na Kurusumu, tugiye mu buzima busanzwe. Reka mpere kuri Kurusumu. Bikunzwe kuvuga ko iyo abanyeshuri bari muri vacances cyane cyane kuba n'abakobwa ngo isenene zaguye, ibyo bintu nawe urabizi ubu bivugaho iki? guys biterwa n'ukuntu nyine umuntu aba yaraplaninze gahunda ziwe, ni kuri we bijya bibaho gusa ntabwo ari kuri twese. Kuki bavuga ko isenene zaguye? Nuko biracira, ni ukubera icyo wowe ubyumva uti iyo terime ni ukubera iki? terime ntabwo ajya yimenya uyu ni umwana ndi umwana aracyari umwana, ndi umwana kuko ntabwo nigeze mbeshya ngo niga muri kaminuza. Sibyo byashoboka ko impamvu ari uko abantu bavuga bati abakobwa baje tugiye kubabonera ubuntu, nta kibazo dufite baraje, binashatse kuvuga ko harimo wenda biyandarika bitewe n'ibyo bashaka. Ibyo bintu we nk'umunyeshuri uje muri vacances wanatubwiye ko usoje segonderi, ibyo bintu byo kuba mwaje hanze babona nk'abantu mwaje muri yarara, ikindi kandi ubuzima bwo hanze ugiye kujyamo ubutubwire ibyo bintu bivugeho. Thanks. First of all, ubundi uyu mukobwa gisohoka ni ibintu binormal, ariko abahungu like that one baba bameze gutya, nk'ibisimba byasamye, abari ibisimba byasamye. Guys, abahungu bari hano hanze bari kureba umukobwa, none wagira ibibazo ukaba ufite nyashi cyangwa uri inzobe. 18 baratwaraje niko njya numva kubona mureze mw'iminsi ngo nabitumbwe bikiriho. Ubu se urateganya we kubyitwara mute? Icyambere abona adashyushye narateganyije. arashyushye iwacu ni kwa dadi, bari kumpangira gutya, bari kumpangira rwose. Ejo ndi nta kazi, ngiye kuba bize mu kazi, just muzagenda mubibona gake gake. Nuko batangiye kuri imbere ya kamera. Ribu murabe mureba. Reka dusubire kuri Regisi, nawe watubwiye ko wiga muri kaminuza, ibyo byose no mu buzima bwo hanze umeze neza biragaragara. Ese Regi ufite inshuti? Inshuti ndazifite nyinshi cyane mu gihugu hafi ya hose, ntabwo nabura inshuti. Ubwo ushatse kuvuga umusheri, ibyo bita abasheri uramufite? Ntabwo yabura. Kurusumu wowe ufite inshuti wari bwayigire aho usohokeye uvuye muri iriya gereza yitwa ishuri ukaba ugeze mu buzima bwo hanze, ufite inshuti? Iwacu bamubita Manuel. Data ni buri Manuel bakababonye tuberanye, unyandikire inbox tubiganire. It's okay ba Manuel bahawe ikaze hari. Hanyuma turi kugenda tujya kuri topic zose, tuvuye mu buzima bw'ishuri twe tugeze mu buzima bwite, ariko reka tujye no mu bintu bita showbiz. Regi hari icyo yiziho? Showbiz nyiziho cyane, nayikurikirana buriya cyane. Yego, showbiz for example football, yego, indirimbo mu bijyanye n'umuziki, amafilime n'ibindi byose biboneka muri showbiz. Reka duhere mu mikino. Ukunda uhe mukino? Njye mu mikino nkunda football na basketball. Ukaba ufana izihe kipe? Njye muri basketball mfana tugiye i Burayi nyine. Yego, mfana yo bita Lakers. Football mu Rwanda? Football mu Rwanda? Mfana APR Gikona. Hanyuma tugeze mu bahanzi niwe muhanzi wemera nyarwanda? Mu Rwanda umuhanzi wa mbere nemera mu Rwanda, nk'umuhanzi nemera ukuyangwe mwita Tiger B, The Ben. Niwe wemera? Ndamwemera byatanye. Okay, tugeze kwa Kurusumu. Ukina uhe mukino mu buzima busanzwe? Nkunda ibintu by'imikino cyane. Ukunda iyihe niye game? Nkunda ikintu cyitwa gusoma ibitabo. Gusoma ibitabo bwoko ki? N'ugusoma ama true story. True story. Njye nkunda igitabo bita True Hearts. Guys, muzayisoma iki gitabo ni cyiza. Kirimo ibiki mu ncamake? Just ni True Hearts, ni kwa kuri kwa nyako, kwa kundi umuntu wese atinya kuvuga
ko nyine kurimo barakuguhaye ukavamo uvuga ati udukobwa tuba dukunda kwisomesha. hanyuma guys mwumva no muhungu igihe ahereye abasore inkumi ibintu byose urumva Abantu ahantu gusoma ibitabo karasetsa. niba uzi ko uri umukobwa bakwiteho. udukurikiye genda ufate John B ahantu hose uzajya uribona Regis nurangiza ku mbuga wambare filime wambara agapfukamunwa wihishe kuko kakubayeho hanyuma abahanzi nta muhanzi nyarwanda waba ukunda ya nkunda Ariel Wes niwe ukunda ya nsuhuza n'inshuti yanjye Renix ya urabizi ni umuntu wacu ya ndamukunda Ariel Wes ahari hose abyumva. Okay, turi kugenda tuya muri domaine zose dusubira ku ishuri tugaruka mu buzima bwo hanze. Reka tugaruke ku ishuri gato. Ku ishuri wari uhafite inshuti Reji? nyinshi cyane. Njye mfite inshuti n'agashuti ku ishuri. Urabona ntabwo wabana n'abantu. Nk'umushuti ufite ku ishuri wowe uracyaniga umukundira iki kuki muri inshuti? Like ansapotinga muri byinshi. Ashobora kumbwira ati aragukopeza se? Aya. Wasanga asa n'umuntu oya ubundi araguheka n'abantu bari kundeba urumva akantu ko guheka karakakira muri primaire ibintu by'agakota. Oya ubundi ugeze kaminuza hari icyo bita kwipapa kanima. Yego. Then oya no guhekana biba ku masomo ugomba kwipapa kanima gushyira ku bitugu ushaka. Wenda tukiga secondaire na primaire ariko navuga ati shiri wanjye akumba kunkorera assessment cyangwa se ndasohotse arafata agakayi kanyandikire ariko hariya ugomba gufata ukiga kuko ubuzi cyarakuzanye kuko guys nagasa n'umuntu wiga sinzi niba mutabibona oya manzi ndebe urabona nazi kwiga reka mbabwire mubanza mwere ku bintu biri kugaragara gutya physical nta kintu muri kubona none physical tandukanya physical wazuminze ibi oya nazumi urabona outfit reba outfit tandukanye no kwiga guys mutere comment ariko murebe batubwire ubwo ufite inshuti mufite icyo mukundanira. Reka tubaze na Kurusumu, wowe urangije ku ishuri hari umuntu mwakundanaga ku ishuri wemera kubera impamvu runaka? no nashere yabagira inshuti yanjye ni ikayi guys niba muzi ngo ndagatumbwe kabaziye cyetse nuzuri igitabo nuzuri ikayi aho no come on Eric wa okay so farata ni muri Eric na Manuel na ase kuri Eric na Manuel mugato ufite umuvandimwe witwa Eric. Oya. Hanyuma guys turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, tunabwira abadukurikiye nyine gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi bajye babikurikirana, like, share, hanyuma hasi muze no kuduhereza comment ku kiganiro. Turi kumwe n'ubundi kandi n'uru rubyiruko turacyaganira ariko tugana ku musozo. Reka duhere n'ubundi kuri Regis agiye kugira icyo abwira bagenzi be b'urubyiruko. Ni iyihe nama ubundi wagira urubyiruko ukurikije uko urubona hanze mu myitwarire mu myifato cyane cyane abanyeshuri bari muri vacancy? Ni iyihe nama wabagira nk'umuntu noneho wiga muri kaminuza? Uratanga iyihe nama ku rubyiruko? Hari akantu ugeze kubaza iyi nkumi ndi imbere. Yego. Hari akantu bita niba ari ukugwa kw'insena niba numvishe neza. Isenene gahunda nyine. Ako kantu hari ukuntu nk'abo bana baba bavuye kwiga. Nibyo bita kugwa kw'insana. Ubona muri karitsiye turimo turakireremba ngo tuba twatashye. Turatwana rero tuba dufite ubushyuhe. Ikintu nababwira ati ni ukwicara tugakora tukamanza tukareba ibintu hano hanze kuntu bimeze tukamanza tukamenya ubwenge. Urubyiruko uhereye nko kuyu nguyu wamwumvishe azana ngo utuntu ngo nagatumbwe wowe urabizi kuri agatumbwe ntabwo ndi under age. No ntabwo ndi kuri under age ntabwo bizi. Ni bicare bakore bicare bige nibarangiza bashaka icyo bakora kuko hano hanze ntago wakwiga uzerera uva ku ishuri uzerera ngo wumve ko natwe twabinyuzemo ariko twasanze byari biri hasi byari ubucucu byari iki. Nk'uyu nguyu inama namugira nubwo nibo yambwiye ko narangije secondaire abo agiye gushaka yinjire mu buzima busanzwe yafashe indi level nicare yiga. Okay, Regis atanze inama ku rubyiruko. Kurusumu nawe agiye kutubwira nk'umuntu usoje secondaire aje mu buzima bwo hanze. Ibyo ari byose nubwo aje mu buzima bwo hanze ariko nawe hari inama yatanga ku rungano rwe kuri bagenzi be haba ku bahungu n'abakobwa. Kurusumu ni iyihe nama we waha bagenzi bawe?
Yeah, thanks again. Okay, just turasoje, twari tuzi ko nidusoza twari tubona akazi tukambara neza ibintu bikaryoha, gusa nyine birahinduka, urataha none na ya miti baguhaga ngo buganira n'inshuti ngo mwarimo kumburanya ukayibura. So mufata umwanya wanyu mwaruhutse, twateye amanayiti menshi kugira ngo tubone kariya kaburuse. Ikaze mu isi y'abashomeri. None ntabwo nzaba umushomeri, nuko ndi kuruhuka mbanze ngarura ubuzima. Hari ahantu babika ntabwo ari ugushomera, umuntu atangira gushomera iyo abana basubiye ku ishuri. Yeah, cyane menshi inama wahaye bagenzi bawe, inama ya phone inama nabaha muri rusange, icyambere mwumve ko mwarangije mutakiri baba no gusaba miti ya buri kanya, mwicare mutangiye gutekereza, turebe ko twakaplika ibyo twize, dutangire dukore, twishakemo ibisubizo. Ibintu byo gutegereza ngo aba bana abahungu no mubareke, abahungu beza abagabo beza ni ba papa wacu, abandi bose mubareke, mubihorere dukore cyane, kandi ndetse ejo tuzahure turi abantu bakomeye. ndabashimiye rero mwebwe mwese mwakurikiranye Urubibi TV, kandi nshimira n'aba batumirwa bacu. Twizeye ko n'ubutaha nitubatumira muzagaruka cyane rwose, nabo twabura kugaruka. Tubatumira muzagaruka, turahari cyane full time. Okay, murakoze cyane. Mwese turabashimiye kudukurikirana. Reka tugusabe niba utarakanda subscribe yikande, like, share, hanyuma duhe n'ibitekerezo hasi muri comment. Turabashimiye mwese, mukomeze kugira amahoro y'Imana. Ciao ciao.